Yes, ni uyu munsi mu myidagaduro kuri Papa Buzima TV. Ni wa mwanya tukugezaho ibyo bivugwa mu byamamare bitandukanye ndetse n'imyidagaduro itandukanye ku uwo munsi. Kora subscribe dukomeze kubana gatanu kuri gatanu ubisangize abandi uraduhaye inkunga ikomeye. Reka duhere inaha iwacu mu Rwanda. Uyu witwa Ishimwe Clement azwi n'iriya nzu ya Kina Music nk'umu producer nk'umuntu ufasha abahanzi batandukanye ubu akaba yamaze kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bikorwa byo kugenda afasha abahanzi b'abanyarwanda babayo batandukanye bafite indirimbo zitandukanye ndetse n'ibihangano bitandukanye. Ni igikorwa agiyemo rero avuga ko agiye gukorana nabo kandi mu bikorwa byabo bijyanye n'ubuhanzi. Tuvuye mu Rwanda tukerekeza hariya mu gihugu cya Tanzania, bivugwa ko uyu nguyu Harmonize ndetse na Diamond ni abahanzi bakomeye cyane kandi bafitanye amateka menshi, ariko bivugwa ko baje kugenda batandukana ava muri lebo ye, umwe agenda abwira undi amagambo atari meza. Hakaba hari indirimbo rero ya Harmonize, bivugwa ko iyo ndirimbo aba arimo aravugamo amagambo asa nk'aho agenda asubiza Diamond. Ni indirimbo rero itavugwaho rumwe, abantu benshi bagenda bavuga ati amagambo arimo abarimo kugenda abwira Diamond, ariko abahanzi na wamenya ibya show business na wamenya ibyabyo, hari igihe baba barimo baragira ngo batwike nk'uko tugenda tubyumva, cyangwa se ari n'ibikomeye wasanga hari ibibazo bafitanye umuntu atapfa kwishoramo ngo amenye ibyo ari byo. Iyo ni showbiz nyine ni kubimeze, umuntu araza akavuga ibintu ugasanga atwikiye undi, cyangwa se bifu zikabamo umuntu akaririmba agenda atera bifu abandi bagenzi be, ariko ku mutima nyirizina showbiz irimo bifu nk'izo ziba zidakomeye ariko zigenda zizamo, nibwo bituma abantu babona icyo bita promotion cyangwa se bagenda babibyamamare cyane. Kwavuga rero kw'ibyo ntago twamenye ibyo ari byo, ariko icyo tuzi neza nuko hajemo agatutsi bakanatandukana mu bikorwa byabo by'umuziki, ariko ibyo byo twavuga ko twakwitega amaso tukareba ikizakurikiraho nyuma y'uko iyo ndirimbo bavuze ko byararimo gusubiza uwitwa Diamond Platinum. Urupfu rwa Take Off rumaze kubabaza abantu benshi batandukanye, abahanzi, abantu benshi baba mu sinema y'imyidagaduro barimo kugenda berekana imva mutima yabo akababaro, ndetse bakomeza no kuvuga ngo aruhukire mu mahoro, nkuko natwe twavuga tuti aruhukire mu mahoro. Uyu yitwa Nestesi agiye kwerekeza mu gihugu cy'Ubudage mu bikorwa bye by'umuziki bitandukanye, akaba azaba arimo gutaramira abazaba bitabiye MTV Europe Music Awards mu bitaramo bitandukanye. Kiriya ni igikorwa tuzi kibamo abahanzi benshi, kizamo ibyamamare bitandukanye kandi kitabirwa ku rwego rw'isi cyane. Kubona rero umuhanzi nguyu nguyu agiye yazaba ataramiye abantu cyane cyane w'Umunyafurika ni iby'agaciro kandi babigaragara ko akora cyane, anafite n'izina arimo kugenda yubaka. Uyu mugore wa chadwick-boseman cyangwa se uzwi nka King Chala yarazwi cyane yakinge Black Panther, ko yamaze gutangaza ibintu byinshi ku bijyanye n'urupfu rw'umugabo, wavuga ko impamvu yabahishe hari byinshi yarategereje kugira ngo ashyire ku murongo ndetse anabinoze. Anatangaza ko impamvu yabahishe iburwayi bw'uriya mugabo ko ari uko atashakaga ko we abantu benshi bamenye iby'ubuzima bwe, by'umwihariko yashakaga kugira ngo yimenye kandi bye abitware uko abishaka, anabicishe mu nzira ze uko abyumva. Nuko biba bimeze rero, harimo abantu baba badashaka kujya ku karubanda cyangwa se ngo abantu bamenye ibya. Twerekeje kuri Davido. Davido ejo twumvise inkuru tuvuga tuti umwana we yaruhamye muri piscine ashobora kuba yapfuye. Ubu ngubu byamaze gutangazwa ko umwana we yamaze kuva mu isi y'abazima azize kuba yaraguye muri piscine. Ubu ngubu rero harimo gukorwa iperereza kugira ngo barebe icyaba cyarateye urwo rupfu rw'uwo mwana we, cyane ko yegereye piscine abantu ntibabimenye ngo babe bakurikirana bamube hafi babashe kuba banamutabara ye kubura ubuzima. Ariko rero bavuga ati kuri Davido akomeze kwihangana kandi uwo mwana nawe wavuye mu isi y'abazima Imana imworohereze aheza ni mu ijuru, rest in peace. Ndagushimiye wewe wumvise inkuru zacu kugira ngo ukizuhe. Ndi nitwa Mucuti Jacques, insashe Papa Buzima. Naho ubutaha Imana ikomeze kundindira.